Ayo, Trey Rapper, Sally Bruce, King JD, Chan Plo, One Nation Records. Uyu musaza rihariye, akora udutemba tukemera ye. Uyu ni papa, jendirwa barafinda. Yavuze ko azashakira abashiki bacu abagabo. Uyu mugabo baranyemeza nk'umibayu. Barafinda ndakwemera tu, ukora gishu njya nkemera wa. Ibiro byawe bigendanwa nibyo nicayemo. Misi yo zidashira, proof kasi y'impapuro zitabadika. Tayi idafatika, zirahoramo zitigera zihinduka. Kajya kora n'urugendo, izakoresha wafata nk'imodoka. Komedi ni se kikubo, inkweto agira ni fe witi na hama. W'imiso zaraterera, aho imodoka zigera zigahagama. Bida na changanya, iyo ahageze arahita ntahaguma. Fredi musazi, nge narumiwe sana, sana. Kiri kiri ya Ben, oh kiri kiri ya mabe. Kiri kiri ya kiri ya. Kiri ya kiri ya be. Ni se chikubo, barafinda se chikubo. Komedi ni se chikubo, umusaza se chikubo. Ni wowe. Kiri kiri ya kiri ya. He kiri ya. Asundi barafinda, nize amashuri angahe? Ambo. Amashuri yanje, angana n'imyaka yanje. Nk'umunyapolitike mwiza, ndateganya abana banje kuva ubu kugeza bashaje n'abakire. Nabatsinze igitego cy'umurwa mbatsinda n'icyo hasi. Nzabanyuriza imodoka mu kirere, bizagabanya urugendo kongera ubukire. Ni barafinda style muzehe life, agira ubukoryo bwinshi ahenze salama wowe. Sechikubo barafinda mwaramutse. Mwaramutse neza munyamakuru wuhe ko mvugana na benshi. Njyewe ndi Dogita Eri, ushaka unyite One Nation Recreator. Aha, icyo gisubije neza. Reka mbanze ntereke ibiro byanjye hasi, ubundi nivi muzingo ngo utere kunyurwa. Kiri kiri ya Ben, oh kiri kiri ya mabe. Kiri kiri ya kiri ya. Kiri kiri ya kiri ya be. Ni se chikubo, barafinda se chikubo. Komedi ni se chikubo, umusaza se chikubo. Ni wowe. Kiri kiri ya kiri ya. He kiri ya. One Nation Records. Kiri kiri ya Ben, oh kiri kiri ya mabe. Kiri kiri ya kiri ya. Kiri kiri ya kiri ya Ben. Ayo, Trey Rapper, Sally Bruce. Mwe twese abayoborwa bazadukunde, batwishimire, maze Imana izakomeze ikore umuti inadukize amabi n'ibyenda gusa n'ikibi cya sekibi. Bityo rero Imana izatwishimira ko turi abagaragu bayo beza bingira mumaro. Ingoyi y'ubucakara izabaha
amateka burundu kubera gutsinda igitego gishingiye ku bushishozi ku bunyangamugayo n'ubunararibonye bw'akataraboneka bwa muntu ariko Imana ibidufashijemo kwese hamwe inyoni nkuru itoze intoya kuguruka mwabaruda n'abarudakazi mutoze uturuda duto tutarafatirangamo ibyiza gusa bazigana ibyo ubuzima bwabo bose n'abana babo abuzukuru abuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure iki nicyo twise demokarasi yihuse muri iyi demokarasi yacu yihuse y'abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatirangamo Imana izabikunda izabyishimira kuko n'ibimenyetso byatangiye kuboneka kuri bose babireba banabyo ku mugaragaro murakoze cyane kubyakira neza uyu ni perezida wa Ruda Barafinda Sechibo Fred mbarizwa ku nomero ya telefone agasaraba 257 4 8 26 26 2 Kigali Rwanda East African Community Africa and the entire world. Thank you very much, my world people. Roadmap to heaven shall be the best journey so far. There are these abayoborwa servant umugaragu ni kinyuranyo cya slave. Slave ni umucakara, leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye, enslaver umucakaza wa rubanda. Abantu benshi benshi babaye enslavers bacakaza bagenzi ba mwaba ruda n'aba rudakazi mwe n'uturuda duto mwese tutarafatiranga muntu. This is Barafindarization, the process that is going to unite the fellow Africans. But this thing here in Rwanda, Rwanda means the large country, the country of a thousand heroes, new kind of the quickest democracy. This quickest democracy brought to you by Barafinda Sechibo Fred, the best qualitative politician in the world. This is about the leaders and the leaders, the poor, the poorer, the poorest, the rich, the richer, the richest. Leader, here I mean good leader or bad leader, better leader or the best leader. There are these abayoborwa, the servant umugaragu ni kinyuranyo cha savanti umuchakara. Iyo tuvuze umuchakara aba ari umuchakara w'ibihe byose. Umugira umuchakara ntamushyiriraho ikirangaminsi azabamo umucakara ngo birangi, ahubwo ni burundu abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu. Mwese muharanire kuba servants but not the rulers, ruling others to become slaves. Why? Leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye, enslaver ni umucakaza wa rubanda. Aba bantu babiri baratandukanye, mwabaruda n'abarudakazi mwese n'uturuda duto mwese tutarafatiranga muntu. Mwubahe, mwubahana, mwiyubaha, twiyubaha, twiyubaka, kubakana twese hamwe n'abatarabaruda, tufatane urunani mu iterambere rijya mbere muri demokarasi yihuse. Iyi niyo demokarasi kuva isi yabaho, demokarasi yihuse nziza cyane y'akataraboneka yakiremwamuntu igiye kuyobora abantu mu buryo bwa mbere ku isi bigiye kuba uburyo abandi bazicuza. This is Barafindarization, the process that is going to unite the fellow Africans. But this thing here in Rwanda, Rwanda means the large country, the country of a thousand heroes, new kind of the quickest democracy. This quickest democracy brought to you by Barafinda Sechibo Fred, the best qualitative politician in the... This is Barafindarization, the process that is going to unite the fellow Africans. But this thing here in Rwanda, Rwanda means the large country, the country of a thousand heroes, new kind
quickest democracy. This quickest democracy brought to you by the Rafinda Sechukwu Fred, the best qualitative politician in the world. This is about the leaders and the leaders. The poor, the poorer, the poorest, the rich, the richer, the richest. Leader, here I mean good leader or bad leader. Better leader or the best leader. The ladies, abayoborwa. The servant, umugaragu. Nichinyuranyo cha savanti, umuchakara. Yetu vuzu umuchakara, abari umuchakara wibihe byose. Umugira umuchakara, amushiriraho ikiranga minsi. Azabamo umuchakara ngo birangi. Ahubwo ni burundu. Abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu. Mwese muharanire kuba servants but not the rulers. Ruling others to become slaves. Why? Leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye. Enslaver ni umucakaza wa rubanda. Aba bantu babiri baratanduka. Mwabaruda n'abaruda kazi mwese n'uturuda duto mwese tutarafatiranga muntu. Mwubahe, mwubahana, mwiyubaha, twiyubaha, twiyubaka, kubakana. Twese hamwe n'abatarabaruda tufatane urunana mu iterambere rijya mbere muri demokarasi yihuse. Iyi niyo demokarasi kuva isi yabaho. Demokarasi yihuse nziza cyane y'akataraboneka yakiremwamuntu igiye kuyobora abantu mu buryo bwa mbere ku isi bigiye kuba uburyo abandi bazicuza. This is Rafindarization, the process that is going to unite the fellow Africans by this thing here in Rwanda. Rwanda means the large country, the country of a thousand hills. New kind of the quickest democracy. This quickest democracy brought to you by the Rafinda Sechukwu Fred, the best qualitative politician in the world. This is about the leaders and the ladies. The poor, the poorer, the ladies. Abayoborwa. Servant umugaragu ni kinyuranyo cya slave. Slave ni umucakara. Leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye. Enslaver umucakaza wa rubanda. Abantu benshi babaye enslavers bacakaza bagenzi babo. Mwaba ruda n'abaruda kazi mwe n'uturuda duto mwese tutarafatiranga muntu. Mwubahe, mwubahana, kwiyubaha, twiyubahe twese. Abayoborwa bazadukunde, batwishimire, maze Imana izakomeze ikore umuti inadukize amabi n'ibyenda gusa n'ikibi cya sekibi. Bityo rero Imana izatwishimira ko turi abagaragu bayo beza bingira mumaro. Ingoyi y'ubucakara izaba amateka burundu kubera gutsinda igitego gishingiye ku bushishozi, ku bunyangamugayo n'ubunararibonye bw'akataraboneka bwa muntu ariko Imana ibidufashijemo. Kwese hamwe inyoni nkuru itoze intoya kuguruka. Mwabaruda n'abaruda kazima mutoze uturuda duto tutarafatiranga muntu. Ibyiza gusa bazigana ibyo ubuzima bwabo bose n'abana babo, abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure. Iki nicyo twise demokarasi yihuse. Muri iyi demokarasi yacu yihuse y'abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatiranga mu Imana izabikunda, izabyishimira kuko n'ibimenyetso byatangiye kuboneka kuri bose babireba banabyo ku mugaragaro. Murakoze cyane kubyakira neza. Uyu ni perezida wa Ruda Barafinda Sechukwu Fred mbarizwa ku nomero ya telefone agasaraba 257 384 26 22 Kigali Rwanda East African Community
Africa and the entire world. Thank you very much, my world people. Roadmap to heaven shall be the best journey so far. There it is. Abayoborwa servant umugaragu ni kinyuranyo cha slave. Slave ni umuchakara, leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye, enslaver umuchakaza wa rubanda. Abantu benshi benshi babaye enslavers, bachakaza bagenzi ba mwaba ruda naba rudakazi mwe nutu ruda duto mwese tutarafatiranga muntu mwubahe mwubahana kwiyubaha twiyubahe twese abayoborwa bazadukesemo muri demokarasi nziza yikuse banyarwanda twishire twizane muri demokarasi. Banyarwanda, Banyarwanda kazi mwese, muzaririmbe demokarasi ibihe byose. Kiza Rwanda cyugukunda twasigiye n'abasogokuza bacu Rwanda ya gihanga ngomijana twebwe abana b'u Rwanda tuzakubaka amaboko yacu azakorera u Rwanda abakuru abatoya twese tufatanije mu kubaka urwa tubyaye Rwanda twishire twizane muri demuka nasibuse. Democracy, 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 ni democracy, democracy, ni democracy, democracy, ni democracy, ni democracy, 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 ni democracy, ni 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 democracy, koko. Wati ubukora ni amatsiri ugo, abanyarwanda twese. Ivangura moko na politiki tubamo iterambere ryiza twarigesemo muri demokarasi nziza yikuse Banyarwanda twishire twizane muri demokarasi yikuse Banyarwanda twishire twizane muri demokarasi yikuse Banyarwanda, Banyarwanda kazi mwese, muzaririmbe demokarasi ibihe byose.